Yes, reka nongere ngusuhuze kandi nguhe ikaze, ngushimire ko warahisemo kujya wumvira amakuru agezweho kuri Brando TV Show. Ngaya amakuru rero agezweho none ahangaha ku mukino ugiye guhuza Sudani y'Epfo ndetse n'Amavubi y'u Rwanda. Aka kanya ngiye kukubwira 11 bagiye kubanza mu kibuga, dore ko ikipe y'u Rwanda y'Amavubi ya Jimmy bakoze impinduka nyinshi cyane, dore ko mu izamu bakuyemo umusore kabisa wabanje wakoze ubwashize ubwo ino kipe y'u Rwanda Amavubi yahuraga na Sudani y'Epfo. Kuri uyu munsi ku mukino wo kwishyura, Amavubi bakoze impinduka nyinshi cyane. Ngiye kukubwira rero 11 bagiye kubanzamo. Ku mwanya w'umunyezamu haraba harimo Hakizimana Adolphe, niwo goalkeeper, hakaza Serumogo ahari, niyo Mugabo Claude, Niyigena Clement, Nsabimana Aimable, Kanamugire Roger, Ruboneka Bosco, hakaza Muhire Kevin ariwe kapiteni w'iyi kipe, Tuyisenge Arsene, Mugisha Gilbert ndetse na Mugisha Didier. Ku mwanya cyangwa se ku ntebe y'abasimbura haraba hari uwitwa Fisi, hakaza uwitwa Ntirushwa, hakaza uwitwa Buregeya ndetse na Olivier Taiba, hakaza Bugingo ndetse na Niyibizi. Aba ngaba nibo bari buze kuba babanza mu kibuga. Ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi rero ikaba kano kanya iri tayari cyane, yicaye kuri stade ivuga iti: "Tugiye kuba twisobanura muri aya masaha, dutsinda ikipe ya Sudani y'Epfo ibitego byinshi." Ni nyuma y'uko ino kipe y'inyenyeri, ni ikipe yo muri Sudani y'Epfo, ikubise ibitego 3-2 ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi. Ngira ngo nigeze kubikubwiraho dukomoza ku myitozo Amavubi arimo arakora, tukubwira byinshi, tuvuga tuti u Rwanda cyangwa se Amavubi basezeranije Abanyarwanda kuza gutsinda uyu mukino. Biri buze kugenda bite rero? Reka nkubwire ngo kano kanya nanjye ngewe nawe, reka dutegereze igihe, nicyo kiri buze kubisobanura, tuze kwirebera uko uno mukino uri buze kuba urangira, dore kuza kubutangira nonaha ku isaa 12 zuzuye, nta minota rwose ishira umukino udatangiye. Ni umukino w'indyankurye ariko kandi utahuruje abafana benshi cyane, dore ko urebye muri Stade Amahoro harimo abafana bake ugereranije n'undi mukino cyangwa se indi mikino ijya ihabera. Harimo abafana bake rwose, keretse niba gukomeza kwiyongera wenda tukaza kureba ko haraba hari impinduka zidasanzwe. Kagushimire cyane, amakuru ari ngufitiye n'ayo ngayo. Amahoro y'Imana akomeze kubana nawe. Shalom shalom.